Bahaye ikaze ku binyamakuru bitandukanye biteraniye aha ngaha aho twaje kwakira abantu ba star mubona kuri kamera zanyu rwose ni abantu beza kandi bakunzwe na benshi cyane twagirira amahirwe yo kubakira turi Jomo Kenyatta International Airport aho bamaze gutibuka muri aka kanya bavuye mu ndege bavuye mu gihugu cy'u Rwanda aho baje mu gitaramo kigiye kubera hano mu karere ka Nairobi gitaramo rwose cyiza kandi giteguwe mu buryo butangaje ngira ngo ndashidikanya aba bantu reka buri wese nsabe agende gusa yibutsa abantu akazina akoresha ariko ndize ndashidikanya ko bose mubazi ibinyamakuru turi kumwe hano ndabyiyegereje kubera umwanya muto dufite wenda turagenda dusangira ibibazo ariko nje nitwa Rutebuka Juste hanyuma ndi kumwe na UMOJAWETUTV gakondo TV iri hano hanyuma na n'izindi cyano zitandukanye reka tubasabe mutangire mutwibira abavandi duhere ku mukuru ni yo mukuru ga twagiye ni Musabwa Olivier nsengera muri first week Kigali twa twaje mu gitaramo hano n'abavandimwe tuzaba ino weekend yari umunsi wa gatanu murakoze cyane abagenzi bawe murakoze cyane nitwa Mutebutse Alex turi muri ubu bugenzi nyine bw'ibikorwa tw'abavandimwe murakoze cyane amazina ni Rubibi Evance nsengera muri EPR mu Rwanda turi kumwe n'abavandimwe muri iki gikorane twajemo uyu munsi ya murakoze amazina ni Frank duturutse I Kigali nsengera muri Four Square twaje hano mu ivugabutumwa twaje mu giterane kiri butangire none yakomeza n'indi minsi iri imbere murakoze cyane murakoze cyane Frank wenda ariwe duhereye kubera ariwe ufite microphone ese kuba mwisanze hano muzi ko hano muri Nairobi harimo abaririmbyi benshi beza kandi baririmba neza cyane ariko bikaba byabaye ngombwa ko babatumira mukava iriya mwari muri mukaza hano muri Kenya mu gitaramo mwabyakiriye mute ni ibintu bishimishije cyane ibintu bishimishije cyane twaje mu ivugabutumwa twazanye imana nabo twasanze bafite imana icyo twaje gukora ni ukugira ngo tubihuze izo mbaraga turamye kandi duhimbaze imana imana wamugisha wenda Frank nanjye ndaza kubabaza wenda ariko ndagenda mbaza mwese muri rusange kuko ntituribona umwanya wo kubaza buri umwe ku wundi niki cyane cyagutunga ubugezi na Nairobi wenda bitandukanye no mu Rwanda sinzi nimba ari ubwa mbere uhageze ariko ni nkiki cyagutunguye cyane ya ikintu cya mbere nibwo narije muri Nairobi n'indege ubwo narije n'indege bwa mbere urumva twabonye ibintu byinshi bitangaje ikibuga ni cyiza ni kinini Nairobi ni heza hari izuba ryinshi paraporo y'Kigali Kigali twasize imbeho hano twasanze izuba ryinshi kindi n'ukuntu mwatwakiriye twanezerewe cyane hanyuma wenda tugiye kujya mu giterane turutse mu Rwanda ukuntu babyumvisha uburyo bagiye babyadvertising cyangwa se kubyamamaza ni nk'iki witeze cyane mu bantu b'i Nairobi cyane abantu b'i Nairobi tubaziho urukundo rwo kwakira abashitsi kandi buri iri umushitsi bakakwakira neza wumva ubohokeye kumva ko nawe watanga ibyo ufite dufite byose fitiye amatsiki ibitaramo tuzakorera hano yego Yes, uzumwe hari ko reka tuze kuri uno muvandimwe twamenye cyane muri injini bora. Yes. Andirimbo yiwe nziza cyane irimo kugenda ifasha imitima ya benshi cyane. Ese wowe bwaba ari ubwa kangaho ugeze muri Nairobi by'umwe hari ko nikiye kintu gikomeye wazaniye abatuye no mujyi wa Nairobi. Murakoze mu byukuri byaranshimishije nyine kuba baramamagaye ko ntabwo bisanzwe. Ni inshuro ya mbere ngeje muri Nairobi. Numvikana ko ibyo nabonye n'ibishya kuri nje nta gishya nk'uko mugenzi wanjye yabivuze gusa kwa ko dukorera umwami umwe buriya buri wese hari icyo Imana iba yaramuhaye kugira ngo uburyo niba ikizi kiri bugirire umumaro abo bantu kuko ntekereza bidaturuka mu bushake bw'abantu kugira ngo wenda muwe mwaraduhamagaye buri Imana izi icyo ishaka kubagezaho namwe tuzabasoromaho Ari bagiriye neza. Yego, reka tuze kuri Musabwa nanone. Musabwa. Arya bazamwita ngo ni Baby Police. Ako iryo jambo rivuze ku musingiriza ka mikoro kugira ngo nawe yumvikane. Niyo mpamvu nanjye ndyeme. Yego, akaba mu biganiro bitandukanye twaragiye tumubona avuga ko wamwigishije keyboard ari mbangutse. Ariko noneho Musabwa yatumiwe mu karere ka Nairobi mbangutse ariko atuyemo ba Dr. Beribo ariko batuye ese musabwa imbere y'abasinia niko umuntu yabyita
ntabwo ufite ubwoba ntago bubura ntago bwabura ariko ni nishema kuba nagirirwa icyizere cyo kuba abantu banyigishije cyangwa se bampaye ubumenyi mfite nshobora kugira icyo nakora mu maso yabo kandi bakabishima ndetse ni n'amahirwe meza yo kugira ngo mbone uko nkosorwa kuko iyo uri ahantu atari umwarimu iyo ugirira amahirwe yo kugera aho hari biba ngombwa ko ukora amakosa menshi kugira ngo ukosore nayo uterekanye ubwo ni ubwenge bwinshi cyane hanyuma wabyakiriye ute kuba waratumiwe aba bagabo bari ino bose ahangaha cyane cyane ni ishema kubera ko mbangutse ni grand frère cyane icya mbere nari nkumbuye kumubona arashize imyaka nk'ibiri gukomeruka hano muri 2022 yeah so rero ni ishema ryanjye kuba nongeye kumubona nishimiye ko nzasura umuryango wiwe nkumbuye n'abana kubabona so nkaba nishimiye no kuba nongeye kugaruka ariko nta kindi kinzanye ari umurimo w'Imana tujemo gukora so hari benshi babikora ariko batabikorera aho tugiye so nishimiye uzi kuri uruhe rwego muri Nairobi muri kino gihe ugiye kuba no urwego mfite nirwo bazakira hanyuma reka tuze kuri Alexi umuririmbyi agisubizo hatage tumumenya nawe mu bitaramo bitandukanye bagenda bafatanye nabo bavandimwe bari hano ibitaramo ngira ngo kuri iwacu films ndetse no ku yandi matano atandukanye nguheruka ibukavu muvandi zaje kumera gute wifuje gusanga hano bavandimwe kugira ngo wenda mukomeze mwatse kiriya kirere cyahariye bimeze bite by'ukuri kuko byagenze nyine narahavuye nyine nsanga aba bavandimwe nohe dore nibo turi kumwe rero twishimye cyane kwisanga hano muri iki kirere cya Kenya by'ukuri ahantu twanyuze ni heza ariko kandi hateye ubwoba mugani wa ya ndirimbo y'abadive nabyishimiye cyane ni bwanje bwa mbere kugera muri Kenya noneho akarusho abanaziye mu ndege kandi noneho ntaje kuramukanya naje muri evangelization by'ukuri ni ikintu gikomeye cyane rero ibyo ni ishimwe rikomeye umuntu ashobora gushimira Imana kubera ko iyo ugeze ku cyo wifuza iguhesha kongera gutera indi ntambwe kuko aho ugeze atekereza neza kuko iyo wamenye ko wahageze hari igihe wongera kandi gutekereza gutera indi ntambwe kugira ngo n'ahandi uhagere rero turishimye cyane ku ikaze ryanyu kandi turishimye kuko twisanze hano muri Kenya tukaba twaje gufatikanya namwe umuntu umwe reka tugusabe uturirimbira karibu muzatangiriraho muri kino gitero karibu bashobora gutangiriraho ni twinshi ari utwo naje nandirimba ariko reka ndirimbe kamwe kagufi tijya irengagiza uyisanga wese ihori hanze amaso abayisunga hanyuma reka dusabe umuvandimwe nawe ntakimbo zidufite hano ngo tugusabe musabwa nawe tubwire ariko nawe turimbira akaririmbo gatoya gusa uzaririmba muri iki giterane ka mbere na Frank hanyuma tuza kugana ku musozo musabwa we ni ukuvuga ngo nta backup yo nta keyboard ihari niba turangisha akantu wawe ndabira kuza turamuha umwanya arakarimbo kavuga ngo waciye inzira ari imisozi utembesha amazi ari ubutayo tambirwa byinirwa singizwa mana ushimwe warakoze murakoze Frank iyo urambuye ikiganza cawe uhasa ibyaremwe murakoze nibutse ko narenganyije musaba hari indirimbo nyinshi afite kuri n'umuhanzi n'umuririmba musa ngo ariko muzuririmba ijwi ngo rimeze nk'iry'abagore azamuka hanyuma
uhoraho niwe buhungiro bwanjye nta undi mfite wabasha kunkiza iyo ndemerewe nihebye mbabaye ni unkomeza akampa imbaraga ahubwo ndabona muri iyi minsi bari bari gushaka umucuranzi kuko byanze bikunze uzaririmba urakoze cyane mu by'ukuri turabiyegereje cyane kandi mwabikoze neza mwaje mwivuga butumwa niko n'ijambo ry'Imana rivuga ariko dusoza nk'uko babivuze hari abantu baza mwivuga butumwa baje kubwiriza abandi baje gusengera abantu barwaye mwebwe nka timu cyane cyane target yanyu ni irihe cyane ivuga butumwa mwumva mwazanye muri Nairobi ndabaza cyane cyane Frank ya ijambo rya mbere twazanye ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo mu ndirimbo nibwo buryo Imana yaduhamagayemo mu ndirimbo biranashoboka ko twaganira mu magambo ariko amavuta Imana yaduhaye ari mu ndirimbo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo mu ndirimbo yego ugifite mikoro dusoza cyane ndabizi ko dufite ibibazo abantu murimo mwazamutse neza kandi muzi ukuri kubona abantu baje kubatega ni ishema muvuga gute mu mutima wanyu muri iki gihe hari abantu benshi iyo baje kubatega cyangwa se ari abastari ibo babifata kontrere mani mwebwe mu by'Imana mwebwe mufite gute muravuga dufite guca bugufi cyane muri twe kubera ko nta ruhare habe na ruke twabigizemo kugira ngo tubabo turi buyu munsi wa none niyo mpamvu imbere y'abantu n'imbere y'Imana iyo tubonye amahirwe duca bugufi tugashimira Imana ni ikintu cyo gushimira Imana n'abantu baba batugiriye icyizere bakadutumira muzukuri hano hari abaririmbyi benshi batandukanye bashobora guhamagara ariko kubera aya mahirwe ijambo nkunda kuvuga duciye bugufi ku bw'aya mahirwe Imana yaduhaye tuyicubahira reka tubashimire kubera ko umwanya ari mutoya ndahari tuzongera tubona akanya kongera kubaganiriza wenda mwatuje umwana rubunze yego giterane tubibutsa ko kizabera giduraye muri Release International Mission hanyuma abavandimwe bakaba bagiye kuba hano iminsi igera muri ine hanyuma tukomeza dufaramana nabo tunararika batuye uturere dutandukanye two muri Kenya kuzitabira kino giterane kugira ngo dukomeze tunezerwe uwiteka murakoze mukomeze mugire amahoro ya nyagasani aho muherereye ibiganiro byo nakagaruka